Yego, ku Mana yanjye. Ni wowe. Muraho, muraho abakozi banjye, abakunzi mudukunda, nizere ko mumeze neza. Ni Joyeux wanyu nk'ibisanzwe, ntaho yagiye, aracyahari. Nizere ko mumeze neza. Rero guys, ndabasuhuje, inshuti zanjye zose ndazisuhuje. Ni ibiki? Narafunze neza, murayuzuza ariko. Byakurenze kwibura agakumba kawe kwa buryo. Urayuzuza. Shaka bashaka baziyahura, uzajya uzanywera agakoma kawe fe. Umva mara yanjye, ariko uraza no guteka ka kawunga. Eh, ntugashaka. Ka pâte jaune waraye. Oya, nariye akawunga ka pâte jaune. Ndashaka no kurya kawunga ko muri nuza muri radiyo katari pâte jaune. Ngo shaka ko kararyoha. K'umweru. Wumva ugashaka. Uzi ko bebeza yicara ku gikoma savuge we? Niyo yajyaga. Gusa nta mpamvu. Umuntu ari kurya ntabwo avuga. Yesu, none ubu njyewe ndi kuko ndi kuvuga. Wese ko umuntu wakunaniye. Nose ubwo ntabwo wategereza ati gahora koko bebe? Ariko Ntabwo we mundebe byose. Hano hantu ni mu ijuru bro, buri wese yicaranye isorori. Nawe muzanira agasorori kugira ngo Yicaranye isorori irimo igikoma. Nawe ujye mu bandi bana. Nanjye ngiye mu bandi. Oh my God, mbese. Nsanze kunywera mu gakombe bitaguhagije, nawe wakaraye guha agasorori. Ako baya mama bebe, nanjye mwazampa ifu yawe nyine nka y'ubuntu kuri iriya munywa mwayitwara. Wabonye jaketi utaramuhaye akarazo. Nose njye mwazampa. Bamuhaye akadobo. Ako ngako kose Imana yaguha ntakanywera rero, ntabwo kamaneka. Oya. As long as uzi ko nyiri muri iyi nzu, Jada akiri muri iyi nzu, Baja akiri muri iyi nzu, mama akiri muri iyi nzu, wowe barebe kutabikora. Tuzamugurira akadobo kiwe ajyane mu rugo, natwe dusigarana akandi. Ntabwo mbyemera. Noneho ndaza kuba hano kugira ngo byose noneho utigeze ubisangira. Mujye mugisangira. Oya. Akazahita umugurira akadobo kakajyana. Atazajya ducura. Yewe! Ndahiro. Aha yose mwagukoresha, urumva mumugurira ako kadobo, namwe mwakagura none kakaguma hano, nawe tukagira indobo ebyiri za raro. Oya, twamugurira aka. Oya, ntabyo nshaka. Mwakaguza se mukagadepoza. Rata tuzakugurira. Ngo ndajya amaca yemwe mwicanye ibisorori binini koko. Reka tuzajya Kuri tuzakakugurira. Muzakangurira muzi uyu nguyu mumwihorere, rero ngeze ntabacura. Wese daddy naza tuzakakugurira. Oya, ntabwo tuzakugurira agakoma gusa, tuzakugura na pâte jaune. Amina. Yambanira kawunga, yambanira agakoma ka rave n'ubunyobwa bwa rave. Yego mani, murabona ntarananutse, nkeneye kwiyondora. Kabisa, kandi agomba kundukira hano kwa Buryohe. Ngwiki, nashaka ntanagenda ataraha hano, ntabwo byavamo harimo. Banza urebe, banza undebe, urebe na Jade, ubundi wongere uvuge. Ndabizi ko mufite inda nini, ariko dore ni mwebwe bahaye byinshi, njye naturije kuri duke twanjye. Yavuze ko tutakongeraho ibindi. Muraza kwemera kanyamwe vuba da. Maze mwebwe mufite umunwa wo kuvuga ubundi. Niho Jade bari gukoresha umudaho kariya ginuza rouge. Akayiko. Eh. Cyangwa uzaniye louche nawe. Wowe nta louche ushaka? Nanjye yibwe ako. Mwese Jade akaba arabanduje. Akumva ntabwo uko agurisha rouge. Igihugu gifasha utababaye. Umuntu wo guhisha rouge. Jade igihugu agifasha atarwanye pe. Niba hari uwankundaga nari uko. Ntabwo uko agurisha rouge. Mbere zakuze ngo uramukundaga mwana. Ubu se mbaye iki? Inkwerera ate mukobwa wanjye w'igikundiro Joyeux we. Joyeux ari ku isoko, niyo mpamvu afite ubwoba bwo kuburisha rouge. Ubu se ureba uramwisha. Ngeze ndi kuri Yesu. Umuntu wese ufite ikihe kibazo cyo kunywesha rouge? Oya, nta kibazo mfite. N'ubundi umugabo ukunda umuntu utarya aba ari, sinzi icyo namwita. Ubwo aba nta kintu cyo kuzagabura agira. Azabyihorera. Azabyihorera. Ndikwirira bagaseka. Mbese baseka iki? Iyo misatsi yawe yifunge, ireke winywere neza. Uraze ko ndi kubyuka watimari. Nyamara ntabwo muri seriye mu buzima. Mwa bantu mwe, dore nsigaye nishimiye, ibyishimo byarandeze. Uzi ko nta kintu sinari nkirya amandazi. Ni naravuyeho. None dutumye yarya. Urire. Ntacyo mutazankorera. Ubuzima ni buto. Nk'upfa aka kanya utayariye kuko waba uri kuzira ikintu. Cyaba ari ikibazo. Ni ikibazo, kandi ubu ngubu wasanga wajyaga wica ukaba ndashaka amandazi. Kandi botike zimwegereye. Nicyo Atabuze kintu nawe kibabaza. kuyagura. Nicyo kintu Oya, kibabaza. ikibazo kiba kiriho si kuba warasengeye ibiryo, wabigeraho bikakunanira. Nicyo kibazo. Nicyo kibazo cya mbere, kandi ntabwo ari uko umuntu, ahubwo ni ibibazo umuntu aba ari kunyuramo. Ushaka iki? Ha, uzandambizi. Urashaka iki? Iratangira. Byandishimye. Genda unywe ikiko murekeraho. Arashaka irindi nawe. Oya, nturi muto. Umumanyuriro. Ngakira. Nkoko nkoko ni gatoya. Dore yasize. Ndeka none se. Narababwiye, muri korora Mureke sha. icyo mutazashobora mu minsi iri imbere, ibyo mutazashobora guhahira kandi barangiye. Ndababwiza ukuri. Bagize. Uriya mwana mu minsi imbere ntabwo muzaba mushoboye kumuhahira. Reka shanga. Ako sha, Badu nta nubwo arya cyane nkana. We. Badu se hari intuza bamuhaye. Gusa mugeze ifiriti imbere. Ifiriti rega niyo akunda. Ifiriti ega nta muntu ijya inanira. Abantu bose bakunda ifiriti. Ifiriti nta mwana utajya uyikunda. Oya. Uzamugeze imbere pâte jaune yambanira. Nta mwana ishobora. Nayo nta muntu utayi. Ni ukuri. Ibaze njye nageze hano najya njya pâte jaune, nanayumvaga humuro kayo nkaguruka. Ariko yarayiriye tugiye. N'igikoma nacyo. Ndakagurika. N'igikoma nari naragibuze. Byarakomeye. Noneho ubunyobwa nabwo sinjya mburya. Ariko ubwarava bwo uraburya. Nyine nimba ubona biriya 500 nzawurya. Nyamara inda zo muri iyi nzu si zisinzira. Kandi niwo muntu wa mbere uyifite. Tugomba kuzisengera. Ntabwo zisengera, kuko mu minsi iri imbere ntabwo Ahubwo muzajya. icya mbere tugomba gusengera ni ukujya hahoraga aka gakoma konyine. Naho ubundi ibindi ntawe. Oya, noneho N'ibindi byose bizajya bihahora, ariko umunsi ushaka agakoma. Kagakoma noneho azi ukuntu yinjiye agahita avuga ngo nizere ko ka gakoma ka rabe gahari. Ubundi niko kari kakuzanye. Ariko ubu ni igihe cy'imbwa ngo nze byibura njye nkahasanga. Rahiye. Nsigaye mfite ingeso, marumva naza hano hari ibiryo. Ariko nicyo kintu cyaranga ni ukuri. Mugoma. Buri muntu wese duhuye ati ngo tuzaza iwanyu twirire. Byabaye indirimbo mu bantu. Kiriya kiryo cyo kwa mama buryohe. Buri kantu kose bakagize ikiryo gusa, kurya nibyo biba muri iyo nzu gusa, ikiryo Ko nicyo mwana umuntu ngo mama buryohe, ngo nanjye ndashaka kuzaza kurya si bano bantu. Ngiye kubaza abantu, ari ibiryo byo kwa mama buryohe no kujya mu mujyane gusenga, wahitamo iki? No kugira ngo mujyane gusenga, nahitamo ikiryo wiki. Gusenga naho waba uri hose wasenga. Ariko aho waba uri hose ntiwabona ibiryo. Ntiwabona ibiryo. Ariko ako kantu niko. Niko, ariko niko cyane. Hari abantu bihandagaza ngo barasenga, bro. Aho waba uri hose wasenga, ni mu rugo, niyo waba uri aho navuze. N'isafuriya yawe none arayitobora. We ntunkureho isafuriya uruganda. Nta kindi gihari. Ngo iki icyo se wakimaze? Urabona isafuriya yose. Narakubwiye. Aho noneho Narakubwiye. Nyamara iki gikoma cyarabawe kirimo ibuke. Wabona agiyemo uburozi. Kano karindazi paka gashiranye n'iki gikoma. Umva, cyakora reka mbabwire, wa mugani iki gikoma kirimo uburozi. Uzi ko mbese atajyaga anywa igikoma? Nanjye sinajyaga nyuma. Nanjye ibaze ko iyo nabyaye sinjya anywa igikoma. Na mama wanjye umubaze ngo Joyce anywaga igikoma cy'umwana wawe, ntacyo nanywaga. None dore rave usigaye uyinywa nk'inzihiye, ni ukuzabaza kwambanira ko nta kantu bashyira mu gikoma. None njye mba numva ngira ngo haba harimo shokora, si ugukwera. Ariko n'undi muntu ufite umwana wananiye igikoma, Azamuha aka gakoma. Uzakamuhe nimba Dore uriya wari kukanyinyira yicecekeye, yicecekeye. Ubundi njyewe mbere Kanyinyire, chérie. no ku ishuri, iyo babaga batetse igikoma, njye najyaga kunywa icyayi. Nangaga igikoma ku rwego rutumvikana. Mana ishobora byose. He. Njyewe mbahaye ubuhamya, kuva nyiri umwana sinanywaga igikoma, n'abankoresheje mu rugo murabizi ko ntanywaga igikoma. Rwose sinakinywaga, sinaryaga n'ubunyobwa, sinaryaga na pâte jaune. Kawunga ko napfaga kugerageza, ariko rwose sinzi iki gikoma wabona, sinzi impamvu. Gifite umwihariko. Ya, reka rero tuve muri gahunda z'igikoma, Joyeze atubwire ubundi yaje gukora iki hano? Hmm? WhatsApp. Naje kunywa. Ngo iki? Ubundi si ubwo. Aha, Joye. Ma, Ya. ibiyiko biri hano. Ibiyiko. Hari amarushe. Reka nyange kuzanye. Hari amarushe, bébé. Ngo uyu munsi bahinduye umuvuno gaju, ngo ni umwaka w'amarusha. Nibiba ngombwa n'ibiyiko turabijugunya. Imana izaba abagabo ntibibatera ubwoba. Habamo ikindi gikoma aha ngaha. Ashobora kuzakonka kandi ubu bavuga ati ngo ntabwo bashobora kuguhingira. Jambo bazanyange inda yanjye se ko nyishoboye, ko najya ahantu aho ariho hose bakangaburira. Very simple. Akira, baju. Bon appétit, Baju. Yego. Mukanya rero wari umubwira ati mama, buryo rwose hari abantu ngewe banzengereje, bambaza ubusa, bambwira ubusa. Ni jage, ni Akoze indambi. inama yanjye. Ni Ubu indambi. kino cyane kirarya nijoro. Jihanagura ahaga. Kandi nijoro urarya rya, sibyo? Ntabwo mwabyumva. Kereka nimudateka rave, nimuteka rave ararya. Ariko ibindi biryo ntabyo ari bwiteze. Aha uri kutubwira ati ngewe hari abantu banzengereje, bambaza ubusa, ngo Joyeze bite, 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 ngo bimeze bite ubundi? Njyewe icyo nshaka kubwira Abanyarwanda, wenda si amakosa pe, ni byiza kuko n'igihe wabibisabeye ngo mujye mumpamagara mu muhumurize, ariko icyo nabisabira, ibintu byararangiye, haciyeho ukwezi bibaye. Abantu mumpamagara mukiri kumbaza kuri Dr M, reka mbe stop, stop, byararangiye, ubu natangiye ubundi buzima bushya. Wimereye neza. Meze Uri neza. kwikubitira agakoma. Ndi no gushaka provisoire. Ongera usubiremo, urimo gushaka wati? Provisoire. Oya, natubwire icyo ari gushaka. Uri gushaka iki? Ndi gushaka provisoire. Ibi uzashyire mu mbogo z'icyumweru. Navuga amayero bejya n'ibyo cyakoze. Oya, ariko ukavuge waba ukavuge imyenda yo kurarana bayita gute? Sha mwareka kadukomeza. Oya, bazitubwire cyangwa tubizere. Muve mu biti. Mu kiganiro. Mukijemo. Ni. Uyu nguyu ko usinze igikoma we. Jana bivuge cyangwa tuve mu kiganiro. Eh, koko kivamo. Yasinze igikoma. Aya mape mu gikoma cyihora aravuga amarudo. N'ukuntu munkunda se mwava mu kiganiro? Reka Nyine vuga tutabivuga amarodo. turagenda da. Yego. Ibaze mugiye. Ngaho bivuga. Vuga iki se? Amarudo. Umwenda wo kurarana bawita gute? Sereka mbabazi. Muzabyandika ahantu muzongere kubimbaza. Ngaho tubwire. Ngaho bivuge bwa nyuma ntabwo. Bwa nyuma. Ariko ikibazo ni uko mbibabwira mugaze. Oya, wabwira uyu munsi ntabwo turi Ahubwo buseke. duhite turira. Ngaho. Bayita rodogodo. Bana, we, bana, yeah, bana, turapfuye, we. Rodogodogo. Ah, dobe dobe. Ah, Dobodobodi. ah. Bati noneho ngo agakombe kamazemo n'igikombe ngo aragisha yiningije, wamenya ko Ariko umuntu abyubage. Turebe. Narababwira ati ngo inda za hano ziranuze. Yaje kunyereka ngo aragisha yiningije. Murazi. Urebe, uzaba tukigira ibitaro. Uzitereka he? Joyeze rwose, uwa mbere. Ntabwo meze ibyo nandi kuvuga. Twibwirira. Byararangiye, natangiye ubuzima bushya, meze neza, ndi kubyibuha. Murabona ko imyenda mba ngenda mpindura indi myenda, mumaze kugira imyenda myinshi n'inkweto nyinshi, yumva. Uranasa neza. Ndanasa neza. Sinzi akantu uri kwisiga muri iyi minsi. Nzatababwira guhera uyu munsi. Ngewe umeze neza, ubwo mujye mumuvuga, mumbwira ati: "Joye, katugutere inkunga kugira ngo nujya gukorera perime uzabone amafaranga ujyana." Kabisa, noneho buri kwiga imodoka. Ndi mu bintu bijyanye n'imodoka. Okay. Ubu ngubu ni ugutangira ubuzima bushya. Mwa bantu mwe, mwa Banyarwanda n'Abanyarwandakazi, ikibakundi kijye kibabera iki, kibabera isomo. Kandi ndabakunda cyane. Ni ukuri rwose, ibyo ni byo nashakaga kuvuga. Biriya byararangiye, ni ibyahise, kandi buri wese agira ibyahise mu buzima bwiwe, kandi nyine buri wese aba afite agasaraba. Nyine aba afite umutwaro ahetse. Mureke rero mbabwire ngo tubyihore, mujye mumpamagara kuri nimero yanjye, mumbwira ati: "Joyce, turagukunda," ariko biriya byo Ntibazongeye kubikubaza. Tubiteye ahuze. Ubu ni nayo video ya nyuma, ntabwo tuzongera no kumuvugaho uriya mugore. Nose njye nashakaga kubwira abantu nyine ntibazongere kumwumbazaho. Ariko ushaka, ufite intoki nziza, ufite intoki nziza kabisa. Bebeza wazibonye? Sha, Bebeza nawe ufite intoki nziza zikuriye. Bebeza we aritangira akanikurikira. Aha, byo biramureba. Ariko nawe ufite intoki nziza. Ah, Shema. ntacyo zitwaye, ntacyo zitwaye. Ureke izo zawe usiga ibara rimwe, Mana ishobora byose. Izanjye Ngo ngiye siga ibara rimwe. Wajya ugerageza ugashyiramo abafashe design. Aka kantu. Noneho ubwo ngubwo nyine. Uzi ko njye nsizwa amabara atatu? Ayahe n'ayahe? Mauve, umweru n'iririmbi. Iryo rindi se ryitwa gute? Watubwiye amabara atatu, naryo nose ryitwa ngo ni irindi? Tubwire ukuntu ryitwa. Baryita n'iririmbi. Mama ya Yesu! Iyo n'iririnde risa gute? Nyine baryita ni iri ngiri. Ese Bakaryita ubwo ubundi gute? Ubwo iryo ni irihe bara? Bakita ni iringi purple na pinki. Na white. Kibisi. Uretse Nyine cyane ako icyatsi. Iryo baryita pink. Baryita pinki. Pinki ngo pinki. Ah, ibintu nyamara byarakomeye nubwo None se iri bara rindi ariko ni ryiza, njye se sinurifu. Purple, pink, white. Oya rwose, uratwika. Mu utazakubitamo umukara mutugirana. Ubwa mbere nagiye komekesha inzara nikora mu rugo, ariko shaka amajoro n'abagome. Ngeze mu rugo bantonoresha igitoki. Yesu we! Kandi gutonora igitoki cyaza nk'abantu 10 shana kuri kw'Imana birangira, ariko zagiye zahise zomoka ako kanya. Kubera ya makakama. Disi iyo uri umuntu uciriritse n'abantu baragusuzugura. Yo. Ubu ngubu ngikora mu rugo, nomekesheje inzara akaboko kamwe, ndazisigisha amabara atandukanye. Ngeze mu rugo mabuze ati: "Tonora igitoki." Yo. Nagitonora, nazo ziromoka ako kanya. Ubu ngubu iyo mba ngikora mu rugo, ngira ngo bakabaye bansize kano kabara cyangwa ngo baba barazinyomekeye gutya, ziba zarashingutse. Ni ibibazo, ni ibibazo. Cyangwa nkikora mu rugo nakabaye nasutswe iki gisuko, iki gisuko Ariko hari abakozi bo mu rugo basuka ibyo bisuko. Ntabwo. Barahari. Umukozi wo mu rugo usuka iki gisuko ayarahazi afite. Afite ikibazo. Kubera iki se atakuyitaho? Wa mukozi njye reka mbabwire, si uku nyine, si ukubaho. Oya, ariko ubwo nawe ugiye kubasuzugura. Ntabwo ari kubasuzugura, mami. Ndi kubabwiza ukuri. Suka ibi bisuko, njye nyikora mu rugo, iyo nasukaga urudodo. Nyine wa ni uko yari wakoraga udufaranga duke, ariko abakozi bo muri iyi minsi bakora amafaranga menshi. Bakorera menshi. Ii. Hejuru y'100,000. Oya, ariko n'100 barahembwa na 50. Nimba ari hejuru y'100, ariko reka Uzi ko nta mukozi ugihembwa 20? Yego. Ni 30 kuzamura. Reka nkubwire, mama w'uburyo, akazi ko mu rugo karavuna. Karavuna byo. Karavuna, ariko nimba ugakora, gakora ufite target y'ikintu runaka ushaka Ariko gukora. rero nubwo kakuvuna, nawe amafaranga yawe uyashyira kuri konti, ntuhaha, ntugura isabune. Ugenda, uretse abakozi bo mu rugo baba bashaka kwigira amasireyi, agakubitaho ibisuko, akambara umwenda wa danger, amavuta ashaka. Ariko ubundi ushaka amafaranga Njye yawe nikora mu wajya ku ikofi. Hari ahantu bajyaga bazana imyenda igura 100. Waguki? Like 100,000, igiceri. Igiceri cy'100. Njyewe najyaga kugura imyenda igura 100, hari ahantu mu isoko bayizanaga umwenda ugura 100. Ikanzu se cyangwa ipantaro? Agapira Genda. n'agakabutura. Guhera kuri 200. 200. Njyeraga nakoze akazi ko mu rugo kera. None se wa i Kigali Ih. umwenda Hariya za w'100? Ruyenzi no ku Muyumbu narahakoze, hari i Rwamagana. Ibaze. Wowe wa mukozi wo mu rugo ushaka iterambere, irinde gusuka ibisuko birenze 500, 5000. Ibisuko bya 5 se bibaho? Nose ntashaka gutera imbere? Wakinuzwa ibisuko byonyine mèche y'iki gihe isigaye iri mu 2000, ariko biterwa na mèche nanone ushaka Mama kugura. buryo, reka tubagire inama. Ntabwo uzatera imbere ufata 20, tuvuge n'urugero uhembwa 30, ufashe 20 ugiye kwisukisha, ibisuko bisaza nyuma y'amezi 2. Amezi 2 biba byashaje. Genda usukemo udututa twa 200, baratugusuka. Ariko se ko uko ubuza abantu gusa neza, ufite ikihe kibazo? Gusa neza, gusa neza birakumarira iki? Ngo 200. Abantu urabajyana mu busuko bwa 200, wowe ugeze wisukisha ibya 200. Naranakavuyemo nyiri ndi kubakira iwacu. Narabisukaga 2000, nako naraniyogosheshaga. Ariko mwumve ibintu ababwira, ibyo ababwira byo ni byo. Njye nza kuri social media. N'abana mwiga muranzi. kwizigamira. Nariyogosheshaga cyangwa umusatsi ukanyereraho, narabasha kwiyogoshesha. Wiki niba ushaka gutera imbere, wa mukobwa we, Igomwe. niba ushaka kuva mu kazi ko mu rugo, nushaka ugende wiyogosheshe, uhananguze urupara, umusatsi uzajya kumera nyuma y'amezi 3, ya yandi y'amezi 3 warayasevinze, n'imyenda aba uyihoreye kuyigura, uzayigure ni urugero ufite akantu ko gucuruza. Imyenda y'iki gihe dore ko isigaye ihenda kuba. Cyangwa ushakishe uve muri ako kazi ko mu rugo, uze ugure imashini yo kudoda, wige kudoda, cyangwa ujye gukorera permis nk'abandi bose. Uzabona akazi ko gutwara imodoka. Buriya Imana ifasha uwifashije. Babwire biga umwuga ahubwo. Mujye kwiga imyuga, kubaza intebe, kubaza Basevinge, biga umwuga. Cyangwa se mugure ingurube, ariko ntabwo nabagira inama nanone yo Ariko kugura. Ingurube, ukunda ingurube kabisa. Oya, ntabwo nabagira inama yo kugura amatungo ngo muyashyire iwanyu, kuko uba waraje i Kigali, ni iwanyu bafite. Sinzi impamvu yatumye uza i Kigali wowe wa mukozi wawe umurikirana kuza gukora akazi ko mu rugo, ariko abantu bagira impamvu nyinshi. Nimba ubona wagura itungo iwanyu bakarikororera, rigure. Uzajya kuva mu kazi ko mu rugo rigeze kure, ribyara, utera imbere. Ubu ngubu ntabwo tugikeneye, dore hari kujya haza amarobo, kandi ngo amarobo akora imirimo yo mu rugo. Isevingira aka kanya, mu minsi izaza muzaba ukikabonye, uzaba wicaye uri gushaka n'aho uhinga uhabuze. Ni ukuri sewa cyane ko utangiye gusinzira. Babwira ngo yasinze Jihadi. Ja, usinze igikoma aka kanya? Wapi. Uzi na gahunda tugiye kujyamo? Ndabyumva. Dore igikoma cyageze no mu bwanwa. Ariko Mana nyagasani, wajya unywa neza wacyana we. Ndebera, ndebera. Se Jihadi agira ubwanwa? Ariko mwa bantu mwe, reka mbabwire ngo bye. Bye. Mwakoze kubana nanjye. Inama yanjye muyumve, muyikurikirane. Imana ijya ifasha uwifashije. Kandi wa muntu we, wowe unkurikiranye w'umukire, nubona umuntu ari kugusaba ubufasha ngo agire ikintu akora, ukaba ubufite, uzabumuhe. Ni ukuri. Murakoze rero. Kandi natwe. Joyeuse inama babagira mujye muyumva, ntimukayumve nk'ubugambo, kuko ni ibintu yabayemo, niyo mpamvu akunda kubagira inama yabyo. Nimuyikurikiza muzatera imbere, nimutayikurikiza muzasubira inyuma uko bwije uko bukeye. Rero Jihadi, haguruka ujye gukupa, niko gahunda zimeze, ubundi ibintu bikomeze bibe uburyohe, ukomeze winywere karave, ibintu bibe fresh. Amina.